Yes, reka tubifurize gukomeza kugubwa neza abakunda filime Inzira y'Umusaraba. Ejo twari twagiye tuvuga ku bijyanye n'ibihembo bigomba guhabwa abantu batangiranye n'iyi filime Inzira y'Umusaraba, bakabaha Noheli cyangwa se iminsi mikuru, kuko twumvaga ari igitekerezo cyiza cyafasha abantu batangiranye nayo bihanganye bagakomeza kureba iyi filime kugeza aho igeze kuri uyu munsi wa none. Twabasabye kujya muri comment mukandika kugira ngo tubashe kubona amazina yanyu, nyamara abenshi bakomeje kugenda biyandikisha. Ariko kuri uyu munsi wa none birashoboka ko ejo aya makuru ashobora kuba yaragucitse, kandi ari amakuru y'ingenzi kuri wowe. Ibihembo bitangaje ndetse bishimishije ku bantu barebye filimi Inzira y'Umusaraba kugeza na n'ubu ngubu bakaba bakiyireba, bakaba bari ready ko koko bayirebye ku buryo basubiza ibibazo byose bizabazwa, bakabaha cadeau z'iminsi mikuru cyangwa se ishimwe ry'umufana wakunze iyi filime ndetse akayireba cyane kugeza na n'ubu. Bamwe mu biyandikishije ku munsi w'ejo nibo tugiye gusoma kugira ngo n'abandi babashe kwiyandikisha. Ku munsi w'ejo uwitwa Delphine Uwiringiyimana nawe yaranditse agira ati: "Narayikurikiranye rwose, natangiranye nayo, ahubwo nimuduhe ibindi bice rwose turebe ubukwe bwa Cyusa na Iribagiza ukuntu buzaba bumeze." Ashyiraho n'udutima. Uwo ni umwe mu batangiranye nayo. Uyu nguyu bamwita Mukarugomwa Sarepiya, nawe ati: "Natangiranye nayo." Undi bamwita Sifa, no, yanditse mu Giswahili agira ati: "Tutalitazamaga na paraka sasa vipi, tungali tunatizama, sijui Kinyarwanda." Nawe ubwo yatangiranye nayo, ubwo yiyumve, bamwita Sifa. Undi nawe bamwita Ineza Karine, ati: "Twatangiranye nayo, na n'ubu turacyari kuyireba, ariko nimutubeshye, nimutubeshye." Ambo uyu nawe bamwita Uwera Florentine, ndabakunda cyane. Uyu bamwita Maria Chantali Nyiramahoro, njye Nyiramahoro natangiranye nayo nabo na n'ubu ndacyayikurikirana. Uyu bamwita Chantali Irakoze, nawe yatangiranye nayo. Uyu bamwita Uwera Florentine. Uyu bamwita Reberiti Ngendakumana, Roberite Ngendakumana. Uyu bamwita Ishimwe Aline. Undi bamwita Imanizabayo Florence. Undi bamwita Mukanaganda Florida. Undi bamwita na Uwineza Karine, nawe yatangiranye nayo. Undi bamwita Twaguranye, bamwita Nkuru Rugerereje, sinzi izina rye, ubwo araza kuritwohereza muri comment. Pfa kuba muvuzeho kugira ngo abashe kumva ko nawe ari mu batangiranye nayo cyangwa se mu banyamahirwe bifuza gutsindira ibihembo by'iminsi mikuru, Noheli ndetse n'Ubunani. Njye nitwa Nsemana Jean Bosco, mbahaye ikaze muri bino biganiro. Tugiye kurebera hamwe nanone rero uko byifashe ndetse n'uko bimeze kuri filime y'uyu munsi, Inzira y'Umusaraba. Abamaze gutanga ibitekerezo rero mwiyandikishije, n'abandi mwese muracyakenewe, mujye muri comment nimba muzi ko koko mwatangiranye na filime Inzira y'Umusaraba kugeza na n'ubu mukaba mukiyireba, byabafasha cyane. Ubwo ngubwo mushaka uburyo munyandikira kugira ngo mumenyeshe uko bimeze. Ubwo rero abenshi turakomeza kugenda tubafasha muri iyo gahunda, kandi harabura iminsi mikeya. Ubwo rero mujye muri comment mutwandikire nk'uko n'abandi banditse kugira ngo tubashe kumenya amazina yanyu n'aho mutuye, tubafashe muri iyo serivisi. Twihuse cyane, reka tujye kuri filime Inzira y'Umusaraba igiye gusohoka mu kanya, episode ya 38. Ntuze gucikanwa n'ibiganiro byose bigiye guca kuri iyi channel, kubera ko turaza gutangiramo amakuru yose afatika ku kijyanye n'iyo gahunda. Ikindi, nimumara kwiyandikisha mwese kuri uyu munsi, ejo tuzabahereza nimero ndetse tubahe na groupe kugira ngo mujye mumenya amakuru ajyanye n'ibyo bihembo. Ese bizatangwa gute? Twagiye tubona abashinzwe umutekano benshi, twagiye. Twagiye tubona uwo bita Isimbi yashimuswe, ndetse bamujyana hafi y'umwobo ukomeye cyane. Ese bagiye kumukorera iki? Bino byose ndagenda mbikubwira muri rusange. Nyuma y'igihe kinini cyane rero, hiyambajwe inzego z'umutekano kugira ngo zize kuba zajya muri kino kibazo. Rugema, izi nzego zije kumuta muri yombi. Ni nyuma y'uko Kamarade ndetse na Emile bari bazanye umuti, umwe muri bo yaze kwicwa n'uwo bita Rugema, ari nayo mpamvu umutekano waje guhita ubanguka kugira ngo ujye muri kino kibazo, kuko byari birenze urugero. Ndaza kubereka videwo y'ukuntu Kamarade yaje kugirirwa nabi na Rugema, bakamutera icyuma cyo mu nda ari kuva amaraso menshi. Iyi ni inkuru ibabaje ku bafana bafanaga ikipe ya timu ya Iribagiza, Cyusa ndetse na Kamarade na Emile, kuko twabafanaga cyane kandi uriya muti twari tuwutegereje. Ariko byibuze Emile ni muzima kandi umuti arawufite. Ese araza kuwugeza kuri Iribagiza amahoro? Ntuze gucikanwa n'ibindi biganiro biraza gukomeza hano. Tanga ibitekerezo byawe uko ubyumva, kuko nabyo ni bimwe mu byaguhesha amanota kuri uyu munsi wa none. Nizere ko utagiye kumva ikiganiro gusa ngo uhite ugenda, ahubwo ugiye gukanda kuri ako gapfunsi kabanza. Akenshi dukunda kubivuga, ntimugakandeho nimba wumvise ntagusomye mu mazina kandi waratanze ibitekerezo ku munsi w'ejo, nawe uri mu bifuza gutsindira aya mahirwe, ubwo ntago wakanze kuri kariya gapfunsi ngo amazina yawe agaragare muri sisiteme cyangwa se like. Ushobora kwita kuri ako gapfunsi. Impamvu mbivuga ni uko hari ababa batabizi neza, batazi ngo like ni igiki. Niyo mpamvu nkunda kukavuga kugira ngo byibuze nubyumva urebe aho gashushanyije, ubashe kuba wagakanda. Kuba mutaragakanze rero byatumye amazina yanyu atagaragara muri sisiteme. Bariya mba nasomye nababa baragakanze, batera comment, amazina yabo agahita aza muri sisiteme. Mukomeze kugira umunsi mwiza n'umugoroba mwiza. Ciao ciao. Mu kanya turaza kubona filime Inzira y'Umusaraba kuri channel ya Big.